Reka nongere mbahe ikaze mu kiganiro Showbiz Trends, aho tugaruka ku makuru abagezweho mu myidagaduro yaba hano iwacu ndetse no hakurya y'amazi magari. Ndizera ko mumeze neza aho muherereye, murabimenyereye ko aya masaha buri munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu tuba turi hano. Nk'uko bisanzwe mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobin, ariko kubera impamvu zigiye zitandukanye z'ubuzima murabizi, ntago byakunze ko uyu munsi tubana, ariko agasike mbafitiye nako nzi ko muri buze kunyurwa. Ndabizi neza ko muri buze kunyurwa kuko mfite umuntu w'inararibonye amaze igihe mu itangazamakuru ry'imyidagaduro hano mu Rwanda, niwe tugiye kuza kubana uyu munsi. Mbere yuko nkubwira amazina ye cyangwa mukubwira, reka tubanze duhere kuri Quote of the Day nk'uko bisanzwe. Urabizi ko duhera kuri Quote of the Day, hanyuma nkahita nsoma ubutumwa bwa Chap Chap bwa bundi bubiri cya butatu bw'abantu babanyereka ko twatangiranye ikiganiro, hanyuma tuhite dukomezanya na topic y'uyu munsi n'umutumirwa mbafitiye. Tudatinze rero, reka tuhite tujya kuri Quote of the Day. Quote of the Day y'uyu munsi, bundi tuhite dukomeza Showbiz Trending uko bisanzwe. Yes, Quote of the Day y'uyu munsi iragira iti: life is like riding a bicycle, to keep your balance you must keep moving. Ugenekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo ubuzima ni nko kunyonga igare. Ubuzima wabugiranye nko kunyonga igare. Kugira ngo ukomeze uresiste, kugira ngo igare rikomeze rigende ntirigwe, nuko ukomeza kunyonga amaguru. Ubuzima rero nabwo niko bumeze. Kugira ngo ukomeze uresiste, ukomeze ubeho, ukomeze ugere ku byo wifuza, ugire icyo ubona, nuko uba wakoze, nuko uba watekereje, nuko uba wa hari izindi mbaraga uba washyizemo kugira ngo ukomeze uresiste mu buzima. Ni wicara gusa nyine nawe uzayibona. Igare se warihagarika gutyo gusa, cyangwa waba uri kurigenderaho ntunyonge ukabuze ko hari aho wagera? Ntabwo byashoboka. Rero mu buzima nabo bidusaba guhora dukora, dukora, nibwo ubuzima buba buri kugenda nk'uko n'ubundi igare mubizi mwese uko risanzwe rigenda. Quote of the Day y'uyu munsi niyo ngiyo nari mbafitiye. Hanyuma reka mpite ngaruka ku butumwa bubiri bw'abantu tuba twatangiranye ikiganiro. Ngo Salama Iva, amakuru banyitsa niyo nzima guturuka ijabana. Ikaze, ndabakunda cyane, ikiganiro cyanyu kiranyura pe. Ariko mwatubwiye amakuru ya King James ko ntacyo arimo kutubwira nk'abakunzi be. Undi yagize ati: waramutse Ivan, ndagukunda cyane, ni Florence Batsinda. Urakoze cyane Florence, nanjye ndakwemera bya hatari. Hanyuma uyu warubaje amakuru ya King James ni uko King James hari indirimbo nshyashya yagiye hanze mu mpera z'icyumweru gishize. Ni indirimbo yafatanyije na Riderman, ariko ntabwo ari yabo, niyo umuntu witwa Zizou Al Pacino. Jya kuri YouTube urayihabonaho, yitwa Juba Romantic. Ubwo butumwa rero nibwo bita butwinjiza mu kiganiro nk'uko musanzwe mubimenyereye. Uyu munsi ikintu tugiye kuganiraho kiribaza kiti, ni topic ivuga ngo ese kumurika album bimarira iki abahanzi nyarwanda? Hano mu Rwanda umuhanzi yamuritse album bimumarira iki, bimufasha iki? Icyo nicyo kintu tugiye kuganiraho. Reka nakire umuntu turi kumwe muri studio, nababwiye ko uyu munsi tugiye kubana. Mbere yuko abibwira, reka mbanze muvunyishirize mu Kinyarwanda niko tubikora. Ni umusore utari mukuru cyane, ariko nanone utari umwana. Amaze igihe kirenga imyaka 12 ari muri uyu muziki, ari mu mwuga w'itangazamakuru, ariko by'umwihariko ry'imyidagaduro. Muri iyo myaka 12 yagiye akora ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko biza kurangira ashinze igitangazamakuru cye cyandika kuri internet. Afite urubuga rwitwa ibyamamare.com. Yanashinze radio yavugiraga kuri internet, ariko ibyo biri behind, azabitubwira twamutumiye ngo aze atuganirire. Nta wundi yitwa Twizeyimana Faustin aka Stone. Yo. Fresh.
neza ewana karibu cyane kuri BTN. Thank you sana. Yes. Yitwa Stone rero ntago ari ngombwa ko yogera kubibwira nkuko nani muvuze ibyo birahagije ibyo birahagije ibyo wavuze numvise nta kibazo mera kimyaka 12 muri game ni myinshi ni myinshi cyane kera cyane tujya gufata makuru tujye namaguru. Yes, kora moto byari bigoranye. Byari byoroshye. Yes, uyu munsi rero umunsi ikintu nifuje ko tuganira Austin. Muri iyi myaka maze hari experience ufite muri muziki. Na cyane kutigeze utandukira ngo uje mu bindi. Ni muri entertainment gusa. Abahanzi benshi bari ubu ngubu baje ubareba. Baje muri mu muziki ubareba. Cyane. Kuri uyu munsi abenshi bagiye bamurika album, benshi bagiye bakora ibitaramo byo kumurika album, n'urugendo rurerure rwabayeho. Kabisa. Uyu munsi kumurika album ku muhanzi nyarwanda. Wavuga ko bimumariye iki? Uyu munsi rero kumurika album ku muhanzi nyarwanda. Harabo mbona bigira icyo bimarira. Ariko hari nabo mbona nyine ubona ari ibintu bira. Ariko nshyize muri rusange abenshi ubona nta kintu bibamarira ni ukwimenyekanisha gusa. Ni ukwimenyekanisha. Ni ukwimenyekanisha gusa. Umuntu akaba ari mu muziki ari ukwimenyekanisha gusa. Ataye imbaraga akora album. Ubundi wenda kugira ngo ubyumve neza iyo tujya dukurikira abahanzi bo hanze y'u Rwanda. Wenda reka tureke bano batwegereye bano batanzania tuvuge wenda abo muri Amerika za Nigeria nkubu wenda naguha nk'urugero nka Justin Bieber after album cha ariko kuri ya album ushobora kuza indirimbo ebyiri cyangwa imwe izindi zose nta nimwe uzi ubwo ziba ziri kugurishwa zirihe zo ziba ziri kugurishwa izo ndirimbo ziri Zazi waziri kugurisha. Nago azibonera ubuntu. Ariko umuhanzi wa hani wacu aramurika album indirimbo zose ziri kuri YouTube cyangwa se wenda nazishyira ngo nabonye ngo bamwe basigiye bazishyira ku platform kuri Spotify, za Boom, za Apple, za Deezer ariko ugasanga nubundi yahandi still indirimbo ngenda njya kuyumvira ubuntu. Kuko ntabwo yashyizeho uburyo butuma njyewe yandirimbo nyikunda ngo nyigure. Yes. Kuko umuntu agura ikintu yakunze ntabwo agura ikintu utakunze. Ya kandi buriya kugira ngo ukunde ikintu nuko nyiracyo nyine aba yakwemeje nyine yagukomvense k'icyo kintu akakigukundisha. Yes, ubu muri make kuri ubu ngubu twavuga ko mu Rwanda kumurika album nta kintu byinjiza. Ntacyo bimaze kuko album rega album ni ikintu gikomeye. Album ni tukaje tureba twumve nyine ngo izina album. Izina album ngo album album ugiye kubivuga wakumva ari akantu gatoya. Ariko iyo ugiye kuvuga album uzumva iyo bagiye kuvuga album wenda ya Jay-Z, album ya Beyoncé. Baravuga ngo na album yakoze amateka. Na album iriho indirimbo zamenyekanye kuri uru rwego runaka. Urumva rero album ntago ari akantu gatoya. Ubu twe mu Rwanda ntago mu Rwanda twe ntago twavuga ko dufite album yakoze amateka. Ngaho yimbwire. Hayo kubera ko nta n'ahantu ndigera mbona bavuga ati byibuze yagurishije miliyoni n'igice cyangwa miliyoni imwe kuri album. Urumva icyo kintu gitekerezeho. Niba byibuze tudafite umuhanzi wakoze album ngo twumve wenda ngiye album yavuyemo miliyoni eshanu mu rugero miliyoni eshanu n'amafaranga makeya. Ahangaha abahanzi bose dufite bakuru urumva bose bagiye bamurika album dushobora kubigira intego bose tukababaza twabaze se wakuyemo amafaranga angahe usibye ibitaramo byabagaho kera akunguka ayo abantu binjiye mu gitaramo ayo bungukaga yose ntitubizi n'ibyarangiraga ari induru reka mpere kugira ngo ibi bintu tuze kubijyanamo neza n'abadukurikiye aho ngaho muri kuhabona nimero kuri WhatsApp iherwa n'amazeru 3 ushobora koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ubutumwa bwanyu turaza kubunyuzamo amaso tubibutsa ko tuba turi live kuri Facebook nyuma y'ikiganiro tugisohoka hano kete kijya kuri YouTube agashya gahari nuko noneho ubu ngubu ushobora no kudukurikira kuri website ya BTN wanditse y3@btn.rw cyangwa rwa reka twigendere urugero rwiza rwa hafi numva case study twabyita nka case study
umuhanzi dufite uheruka ku launching album ni Knowless. Eh ubu ngubu yaraye launchinze ni yaraye ayironchinze ni nejo hashi yego. Na album ya gatanu. Knowless nawe amaze imyaka 10 mu muziki. Yarabyishimiye mu mera z'umwaka ushize. Imyaka 10 ni myinshi. Imyaka 10 ni myinshi kuri album 5. Album Knowless yamuritse wayibonye ute wayakiriye ute? Nyine ni ibisanzwe ni bya bindi nta kidasanzwe kirimo urumva ntagara album wen wavuga ngo yakoze akazi gakomeye cyane ku buryo nshobora kuvuga nti ahangaha wanyemeje kuko buriya kugira ngo wemeze umuntu iyi album iriho indirimbo ebyiri za Knowless yabanje gusohora yitwa Nyigisha n'indi yitwa Papa izo imwe ifite amashusho iri ya Nyigisha ndakeka ni ifite amashusho na Papa na ifite amashusho ya gakatuni niba na lyrics sinzi ariko urebye izo ndirimbo niba yarazi yuko zizagaragara kuri album nge navuga yuko ku bwanjye zitigeze zimenyekana kuko ifite abantu benshi bayirebye kuko ubu ngubu dusigaye turebera ku mibare ya karoroshye ntabwo uzabimisha ahubwo kapo nahita adufasha ahite atwereka kuri YouTube ukuntu bimeze ubungubu imibare isigaye yivugira natwereke kuri YouTube tujye kuri YouTube ya Knowless turebe indirimbo ze zihagaze gute hanyuma iyo ni screenshot ya YouTube yego urabona za ndirimbo album yose deja bamaze no kuyaploading nanjye nabibonye mu gitondo mu kanya gato mbere yuko twinjira mu kigali none se niba bamaze kuyironchinga kuri YouTube abantu baba kari kuyumvira ubuntu promotion ari gukora ni iki nk'umuntu w'umustari nk'umuntu w'icyamamare none se ubu Knowless ni izina afite n'imyaka amaze muri muzika yarakwiye kuba agisohora album gutyo agikeneye ku branding wapi ibi ni iby'abana bashaka kwimenyekanisha ntabwo ari ibintu ntabwo biri ku rwego rwa Knowless urwego Knowless ariho kuvuga ngo ngende ndi guselebra imyaka 10 ariko icyo kintu uracyumva imyaka 10 ndi muri game ndimo nkora umuziki mfite umufana hari anubatse umufana naramukoze umufana afite ubufana byo kwanza umufana Knowless afite abafana none niba warakoze umufana kuki ukirwana no kwimenyekanisha wa mufana kumariye iki na deja uwamaze kumusuzuguza ahubwo byagakwiye kuba ari kuvuga ati baba fana mfite ahubwo reka noneho mbakore makazi reka mbakore makazi urumva akazi yabakozemo nakahe nuri kureba ari afite subscribe ibihumbi 70 ira YouTube channel yayifunguye muri 2012 urumva yayifunguye muri 2012 ariko nta nubwo aragera byibuze kuri babandi YouTube iha igihembo cy'abantu byibuze bari gukoresha YouTube ariko kugezana n'izi saha aracyashaka kugira ute kwibranding ahubwo ubu ngubu etape yarakwiye kuba ariho niyo kuvuga ati nakoze album reka nyamamaze ntera amatsiko abafana ku buryo indirimbo ebyiri cyangwa imwe noneho abafana banjye bagira amatsiko yo kumva izindi zizakurikira urumva ariko icyo kintu se aragikora gute urabona yishyize kuri YouTube nubwo wenda ngiye kuri YouTube nta nubwo nari nzi kwihari ariko njyewe kubera ibintu mbirimo nari maze iminsi ndeba ese butera ari kwamamaza gute ya album ye ngenda kuri za mbuga noneho dushobora gusanga umuziki kuri boom imazeho iminsi ibiri niba atari iminsi itatu ariko unarebye nta muntu uri kuyumva kandi bari yayibahaye ngo bayumvire ubuntu warusha wenda twanabigereranya na Bahati muri Kenya icyo nacyo kukigeraho balonchingiye rimwe ariko urebye nk'indirimbo za Bahati sha nge nashatse kuzumva biba ngombwa yuko ntangama amadolari yanjye atatu kugira ngo numve indirimbo irimo Rayvanny numve n'indi iriho Sat B kuko numvaga nzifite amatsiko urumva kandi numva nshaka kuzikoraho n'inkuru noneho nshaka kumva
nindi yakoze ari kurapinga ariko dishingamo aba abartiste bo bari iwabo muri Kenya urumva nje byansabye kwishyura amadorari atatu kandi utari n'umunyakenya hari ikintu abantu benshi bakunda kwitwaza akavuga ati ah kubera iki mukompara ngo umuziki wo mu Rwanda ngo na Kenya cyangwa ya Tanzania ngo baturusha abaturage mubara abaturage baturusha ubukungu kubera iki mubigereranye icyo kintu ngewe ntabwo njya mbyumva neza ese mu Rwanda turabakene ninde wakubwiye ko mu Rwanda turabakene ni ukubwira ngo njye naguze indirimbo eshatu za bahati kugira ngo nzumve none se ni gute ntaguriza noneho Knowless anyimye access yo kumva za ndirimbo ngo nzumve yarangiza akagukonvenka akankonvenka akanyereka yuko ibi nari gukora ari ibintu biri serye bifitireme ari ibintu nshobora kumva ni gute se ntazigura noneho ari n'umwana w'iwacu hano Kigali Knowless ni umuhanzi mukuru kandi ni umuhanzi ushoboye twese turabyemera ariko hari ikintu kidahinduka muri iyi game yacu mbona nk'ubu ngubu ntabwo twemera ukuri ntabwo abahanzi dufite bemera ukuri bemera kumva ukuri ahubwo we arashaka baba jama be baza bamubwira ati amen perfect watwitse ati washyizemo kibendo washyizemo navio n'ibintu birarenze kandi ugasanga navio nawe ubu ngubu muri Uganda ntabwo nagakora nawe yabaye ipasi wenda byibuze ufashe nka Eddy Kenzo cyangwa se wenda ugafata nka Sheba nka Sheba cyangwa se wenda ugafata nka Spice Diana navuga nabo bahanzi n'abahanzi bari gutrendinga muri iyi minsi ariko kumbwira ngo wafashe navyo navyo nawe aracya umuziki nawe arasa nkaho yawuvuye mu byigire muri business yes ibi ngibi hari umuntu wohereje ubutumwa n'ubutumwa turadutunyuzamo tubusome ngo heyi kuki mutemera ko Knowless ashoboye pe Knowless arashoboye nta wabihakanye ntago tubihakanye Knowless arashoboye Knowless arashoboye ni kimenyimenyi niwe muhanzi uri ku ruhembe mu bakobwa ruhembe niwe uri imbere ku ruhembe rurasanirwa ubu Knowless ni buyoboye ariko icyo twe twifuza ni ukubona natwe Mene twagize umuhanzi uri gushininga. Twagize umuhanzi ushobora byibuze kuba nominated muri BET hakaba hari kizere ko ashobora kuyizana. Knowless njye ntago yagakwiye kuba akinyi promoting aho. Kuko njye Knowless namumenye ndi umufana we. Urumva? Namumenye mufana ndetse na nubu ndacyamufana. Rero igihe agezemo ntabwo yagakwiye kuba akinyi promoting ngo anyimenyekanisheho ahubwo yagakwiye kuba ubu ngubu none ari ku Rwanda n'urugamba rwo kujya kumenyekana muri Zimbabwe muri Tanzania urumva iri album ye akaba ari kuyimenyekanisha aha mu bindi bihugu bitandukanye ariko njyewe nakubwiye ngo yakoze umufana ya umufana waramufite uziko Knowless yakoze ubukwe akanga yuko abantu babutaha kikaba ikibazo byabaye ikibazo birasakuza ngo ni ikigaragaza ko afite umufana hari umufana yakoze Knowless yabyaye umwana kugezana n'izi saha nta muntu urabona isura ye nta muntu ariko wibeshye ugafata nka video ukayishyira hanze ukavuga ati dore umwana wa Knowless uzi views wagira icyo ni ikikwereka ko yakoze umufana ni ikikwereka yuko ahubwo noneho wa mufana yakoze ari kumumarisha iki kugira ngo ibintu bye bikomeze bijye hejuru tumubone yagiye muri Tanzania yatumiwe mu gitaramo tumubone yagiye muri Kenya yatumiwe yo mu gitaramo none se ubu Knowless tuvuga wenda muri ibihugu duturanye tureke kujya kurengo wenda za Nigeria cyangwa se wenda tureke kujya Burayi cyangwa se na za Amerika tujye muri ibihugu duturanye wambwira yuko Knowless ari igihugu ashobora kujyamo akuza stade cyangwa se akabona umufana nk'uwo Diamond abona cyangwa se nk'uwo Rayvan yabona nk'uwo Zuchu yabona Zuchu aje ryari Zuchu yaje ejo bundi muri lockdown ubamaze umwaka umwe badushyira muri ya lockdown ya mbere nibwo bamulonchinze none se ubu Zuchu ari guca agahigo k'umukobwa ufite indirimbo yarebwe kurusha izindi zose muri East Africa kandi ari uwejo bundi ibyo ni ibintu bikorwa ntabwo ari n'ibintu bitegurwa ntabwo ari ibintu bikorwa na Crema wenyine urumva ngo yifate ngavuge ngo njyewe I'm boss urumva icyo kibazo ahubwo uyisura gikomozaho bita bihurirana nuko ibintu byose ntabwo Knowless ari wambere uronshinze muri iriya lebo yabo na Igor yararonshinze na Neringabo yararonshinze album zabo ziri hehe
ziri kwinjiza iki ziri gukora iki so ni ikigaragaza ko ni igitera impungenge ko ni ya Knowless nayo dushobora kuyibona gutyo nayo nukumva gusa rero se reka nkubwire umuhanzi ukunzwe narebaga views afite hariya kuri YouTube ku ndirimbo yamaze gushyiraho uwo muhanzi ukunzwe ubundi iyo wose ho ya album nge narebye nkeje ubundi wenda reka dufata urugero kuri Rayvanny we ni batoya nange kuvuga DJ Khaled ariko DJ Khaled naye naba mbijyanye kuri ariko hano hafi reka dufata ushobora kwireferaho rwose kuri abanga batoya anaruta arabaruta arabaruta mu muziki indirimbo yabo njyewe mba mfite amatsiko yo kuyumva urumva umuntu uri Uganda bafite amatsiko yo kuyumva uri mu Rwanda afite amatsiko yo kuyumva kubera ko baba bamuteye amatsiko kubera yuko bamuteye amatsiko ari ibintu bazi kuri uwo muhanzi bakeneye gukomeza kureba yes nahoze ndeba kare ndeba posters za Knowless nakurikiranye kuva ukwezi kumwe mbere yuko album isohoka narebye mbona ntabwo usibye ifoto imwe poster imwe niyo yakozwe yo kwamamaza album ese ibyo byose nabyo ni ikibazo gikomeye umuhanzi ushobora gupostinga ifoto imwe ku munsi ikarebwa n'abantu 10,000 ari kwamamaza album ye akoze poster imwe noneho n'ikindi kintu ugomba kureba kandi ukanamenya wumve amakosa bafite Knowless kuva yatangira kwamamaza iyi album ubundi yatangiye kuyivugaho hari radio imwe yamuhamagaye iri kumubaza ku by'umwana kuko byari bimaze iminsi bivugwa ngaratwite ngo yarabyaye ariko nyine ntawe ufite amakuru y'impamo ntawe aruzi ukuri noneho hari radio weye wenda reka tuyivuge ni radio y'igihugu bamuhamagaye babimuzaho nibwo yahise atangira kuvuga ku bya album avuga yuko yego yarabyaye ndetse n'umwana yabyaye yamwitiriye album ye ndetse izasohoka ndetse ahita anatangaza n'izina ryayo kuva icyo gihe njyewe natangiye kubona ari kuyamamaza ku mbuga nkoranyambaga ze ndakeka tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu fata tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu nibwo yashyizeho ifoto ya mbere ari kwamamaza album ye fata tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu kugeza ubu ngubu hashize igihe kingana iki ni ukwezi noneho muri uko kwezi njyewe narabaze nsanga amaze gushyiraho posti zitarenze 20 ibaze posti 20 uri kwamamaza album narebye posti nyine izijyanye nyine n'iyi album inzora njyewe ubwanjye nabaze posti 20 urumva kandi none izo posti ukuntu zari zimeze ntabwo ari posti zari zitarget kuri album ni ugushyiraho ifoto agahita ashyiraho hasi agatagaka inzora album ngo mwitegure ngo iri loaded ntabwo ugiye ukareba ukagereranya n'ukuntu abandi bazamamaza aba badukikije nibo tugomba kubanza kwigiraho kuko baradusize aba badukikije turebe bo babikora gute babigenza gute ikibazo cya mbere kibaho mbona kibitera nuko abahanzi birimita abahanzi bacu muri limita oya uretse no kwirimita ntago baraba ba pro ngo bamenye ukuntu akazi gakorwa ntago wambwira ngo wowe urajya kwamamaza album warateguye kuzajya kuri radio gusa cyangwa kuri televiziyo gusa ngo babwire ngo ngiye mfite album yanjye hari ibindi bintu byinshi ugomba gukora kugira ngo byakire abantu ndetse nibyo ngibyo wari ukomeje ku kintu cy'amafoto na photoshoot ubwayo ufata umunsi umwe iminsi ibiri nk'uko ujya gushutinga video ukavuga ati ni photoshoot ngiye gutegura amafoto azamamaza album kandi nabwo nagara amafoto abonetse n'amafoto ari profesiyoneri imyenda wateguye inkweto wateguye makeup wizeho ntago ari ibintu rero upfa kubyuka ngo uhite ubikora ako kanya ahubwo urabanza ukabitegura niba ubanza gutegura ifoto urumva yuko ntago urabona ibingibi impamvu tukunda kubigarukaho ni uko byongera bikaza bikagaruka kuri cya kintu kivuga ngo music nyarwanda nta mafaranga abamo
amafaranga arimo ahubwo ntabwo bazi uburyo bwo kuyashakamo ati kubera iki aba bose turi kubona aba ba Rivani bazucu ba Diamond bari kuba abastari kubera imbuga nkoranyambaga ubu ngubu imbuga nkoranyambaga ntabwo bisaba kugira ngo wirirwe ujya ku mateleviziyo na maradiyo yego nabyo ni ngombwa kugira ngo ujyeho ariko ubu ngubu iyo ufite ikintu kizima ugatwika uhita wimanukira nta bintu byinshi Yes. Urumva rero nimba bo badashoboye kubyaza umusaruro izi mbuga nkoranyambaga namazina bafite. Namazina bafite. Hazakomezaho cya kibazo kivuga ngo reka dutegereze bubategura igitaramo aduhamagare. Reka dutegereze haze festival runaka baduhamagare. Kandi bafite ibihangano, bafite tala yagakwiye kuba iri kubaha amafaranga menshi. Arenze narakenewe mu Rwanda niho abahanzi numvishe bari kurira ngo leta ngo ntabwishya ngonga amafaranga muri muzika oya none hari nuwo nabonye ari kuvuga ngo leta ngo nibagoboke ngibihengo bya covid ngo nabitaramo bagikore narasetse kandi koko ni ibintu bisekeje ibaze umuntu ufite tara kandi ubu ngubu iyo ufite tara ukora akantu gato ya kamasegonda 30 ukinjiza miliyoni none ibaze urukujya kurwana kugira ngo leta igufashe harundi muntu we harundi muntu none udafite amaguru udafite amaboko cyangwa udashoboye kuvuga wacuruzaga gataro bikaba byaranze urumva uwo ngo leta nijya kumufasha birumvikana ikintu cyumvikana uwo ngo leta ibinamufite mu nshingano zayo none se ubwo umuhanzi ufite tara ushobora gukora akantu kamasegonda 30 ukabona amamiliyoni ukagakubita hari ya miliyoni zikinjira wiryamiye iwawe utanasohotse n'inkweto ya utayandusha none uri kujya gutakamba uri gutakambira leta rwose ibitaramo ngo byarahagaze ngo batumenye ngo nimutumenye ngo natwe ngo mutwibuke ahubwo inabafashije njyewe rwose natera agatoki hejuru narekaramo ubundi ikintu leta ibikwiye gukora ni ugushyiraho ibikorwa remezo isho igomba kubakira ibikorwa remezo mu gihe biri hariya atabuza ahantu akorera igitaramo atabuza ahantu akorera gahunda ze atabuza interneti na twumva nta yindi mpamvu yajya gusaba leta ngo mama turazifite nukwicara ufite imashini yawe ufite phone yawe yes. Ibintu bikikora ahubwo ikintu numva gikwiye gukorwa gikwiye no gushyirwamo imbaraga n'aba bahanzi bacu nukureka kwirimita icyambere uburyo birimita nibyo nahoze mvuga kare ubusanga bafite abantu babo nka babiri cyangwa batatu ngo bagomba kugenera ibintu byabo bagomba kubiha nuko bate akibagirwa ko umuhanzi aba ari umuntu w'abantu n'umuntu tuvuge ni knowledge n'umuhanzi w'abanyarwanda ntabwo ari umuhanzi w'umuntu umwe babiri batatu nabiriya byo guhisha umwana we buriya birangiye bifata nk'amakosa ntuse guta umustari ibi bintu yabyinjiyemo ashaka kuba umustari ashaka making a fan ashaka gucuruza izina rye rimwinjiriza amafaranga uzarebe umwana wa Diamond kumureba nabyo byinjiza amafaranga kampani zibazateyemo atangira kwamamaza amapampa akiri uruhinja agatangira gukorera amafaranga Diamond bamamaje amapampa bakivuka abana b'uyu nguyu bahati turi kuvuga ni ba brand ambassador b'amanuza b'amakampani akomeye hariya muri Kenya y'amasiranse urumva rero kuba wowe wariyemeje kuza muri ibi bintu by'ubustari noneho ugatangira ukihishahisha ngo n'ubukwe bwawe ngo ntago ari konseri icyaba ari ikibazo abari ikibazo gikomeye yego kuko ntago ari konseri nta nubwo ari ibintu wenda ushobora kwereka buri muntu ariko bibyaza amafaranga yego hari umuntu wohereje ubutumwa ngo mwiriwe mwaretse gusebya bagenzi banyu ko aho bageze nta ruhare mwabigizemo kandi ndakeka mutabarusha kumufuka yes n'ubutatu bw'izina ryawe naho uherereye ariko ntabwo turi hano kugira ngo tubasebye nta muntu turi gusebye kuko icyambere cyo turakubwira ko Norris ni umuhanzi ukomeye ni umuhanzi mwiza twakuze natwe tumufana natwe dukunda ariko ibintu yatwerekaga muri 2015 ntaba ari byo agarura muri 2021 kandi dukeneye kumubona ariko urundi rwego rurenze uruhi kuko nimba twarakuze tumufana afite timu y'abafana afite umufana pe turabyemera natwe turi mu bafana be ariko sometimes tujye tuvugisha ukuri kugira ngo duchallengingane twige sibyo nakubwiye nti Knowless ntago akiri ku rwego rwo kumenyekanishaho yes ari ku rwego ubu ngubu rwo gukora umufana mu bihugu bidukikije yeah akambuka akageza Nigeria Zimbabwe
za Sierra Leone nyine ibihugu byose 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 bya Afrika akabijagajaga ari gushakamo umufana ariko we ugiye kureba ubu ngubu ikintu bimeze we aracyashaka kunyimenyekanisha aracyashaka kwimenyekanisha kuri wa mufana wa mukunzi yes icyambere cyo ntandirimbo ihari iri kwamamaza ino album niyihe icyo cyo ntayo kuko ni ntandirimbo ihari wavuga ngo ihagarariye album niyihe kandi ubundi iyo ndirimbo yagakwiye kubihari kuko byanze bikunze akaba ari none ndirimbo iri gutrending aka kanya iri gushakishwa cyane byanze bikunze uje no mu mateka n'ahandi hose no ku isi nabo muri Amerika ntabwo indirimbo zose ziri kuri album z'umuhanzi zamenyekana ntabwo byashoboka ariko byibuze zimwe zifashe izindi gucuruza album ari nde wabigize mu ruhari ari umuhanzi wabikoze kuko ntabwo byikora mureke kwirimita uvuge ngo kubera ko ngo mfite ngo lebo ntagara umuntu umwe guys lebo ntagara umuntu umwe mugomba guhakazi nabandi bantu je iyo mvuze ngo abahanzi bacu nago batanga akazi hari abantu batabyumva neza ariko ntago batanga akazi kuko nimba umbwira ngo lebo nta fotografi gira lebo nta videografi gira nta muntu managing social media bagira kandi ibyo ngibyo byose bikorwa n'umuntu umwe kandi ibyo ngibyo nibyo bifasha abandi bahanzi kugira ngo ba making amafaranga n'amazina yabo akomeza boosting akagira nabandi atungarega akagira nabandi akura mu bukene ubu ngubu hano dufite urubyiruko rwinshi rudafite akazi ariko rushobora gukoresha izirandirimbo za Knowless niba ari umuhanga urumva we afite ryo kuririmba ariko nanjye noneho mfite impano yo gucuruza wa muziki ntagashobora kwegera umuntu ushoboye ibintu nk'ibyo ngibyo ngamuhakaza amubwira ati njye akazi kanjye ndashaka yuko gakorwa gutyo urumva kankorere uku nguku urumva twumvikana amafaranga ndetse wenda tuvuge ati ayo tugomba gukuramo naya ngaya ibyo bintu ntabwo yabikora ahubwo arumva yuko niba ari umugabo we niba ari umufasha ni uzakora indirimbo ni we uzamumenyera imyenda yambara ni we uzamumenyera inkweto yambara ni uzamumenyera ahari bukora ama interview nyine byose niwe byose ni uzagenda mutwaje isakoshi ni uzamurindira umutekano urumva rero aho ngaho ikibazo rero aho ngaho ntago byashoboka aho niho bipfira hanyuma ibi tugahita tubihuza n'abahanzi muri rusange kumurika album mu Rwanda ko nta kintu mu byukuri kigaragara kivamo kandi atari ko byagakwiye kumera urumva nyine ibyo birasubiza cya kibazo twatangiriyeho bimaze iki twavuze Knowless kubera ko ariyo case study twari dufite niwe wa launching album ni album nshyashya hari kandi ari umuhanzi mukuru ari umuhanzi mukuru niyo mpamvu ariwe case study twafashe ariko n'ubundi byose biraza bigahurira nabandi bose ugasanga byose niko bimeze ikibazo ni kimwe ni cyakindi twigeze kuvuga kuri Bahati sinzi niba arebye ukuntu ariko amamaza iyi album yego urumva after two video twabare Ivan urumva none se Knowless ko yakoranye indirimbo na Wikibenda na Navio hari na reaction bafite kandi bayirimo urumva ejo bundi yateguye nimbanziriza album kukumvisha abantu na red carpet ategura ibintu uza amafaranga yakuyemo amafaranga utabara urumva ndetse uretse nubwo kubanza kuyiha abantu ngo babanze bayumve ntabwo bumvaga album yose ntabwo bumvaga buri ndirimbo bagenda bumva amasegonda 30 nge nakubwiye ni ninjoro nagiyeho nsanga album ya Bahati imaze amasaha 4 imaze kurebwa n'abantu ibihumbi imaze kumvwa abamaze gukora download ibihumbi 180 yego urumva noneho njyewe nari mfite amatsiko y'indirimbo eshatu izo ndirimbo nabuze ukuntu nzumva pe kuri YouTube nazishatse ndazibura biba ngombwa yuko njyewe mfata ikarita yanjye ya visa card nyishyiramo ndamubwira nti Bahati nawe ndakuremeye kugira ngo numve umuziki wawe urumva byansabye kwishyura ariko iya Knowless nagiye kureba nsanga indirimbo zose ubwo aho nareberaga kuri boom
noneho we ntabwo yigeze ayisakaza ngayishyira ahantu hatandukanye yego ntabwo yigeze ashyira ngo kuri za Amazon kuri za Apple cyangwa kuri ibiri nko kuri platform nk'eshatu enye eshanu ntabwo zirenze enye ya bahati ya bahati we ntabwo yisakaje ya bahati yo kuri boom iri kuri boom gusa kuri boom rero niho nayo ndi kugereranya ni ya Knowless Knowless we yazikubitiyeho ubuntu urabona iyi ni YouTube ya bahati ya bahati urabona ibyo byose nta na kimwe usibye iyo ndirimbo ibanza yakoranye n'uwo mukobwa witwa Nimwe urumva imaze kurebwa n'ibihumbi 400 zingana n'indirimbo n'indirimbo Knowless yasohoye na yitwa nyigisha imaze amezi 4 yes iyi ngiyi imaze amasaha 20 iyi ngiyi niyo yahisemo ko igomba kwamamaza album kandi murabona irimo iragenda izamuka kubita hari n'indi nanone yitwa iyi ni cover iyi ni cover ya album n'indirimbo zose ziriho urabona ko byenda no gusa urabona nawe yatangije indirimbo ya gospel wewe ni Mungu nkuko Knowless nawe yatangije indirimbo ya gospel afitanye na Gahongayire iyo ni poster hari urabona nibyo twavugaga strategy zo gucuruza music ku bahanzi aba bahanzi duturanye ziri hejuru kapo tugaruriremo iyo poster gatoya uyu mtipe aririmba gospel yingi ariko reba ukuntu aba yahisemo gukora iyi poster byanze bikunze iyi poster noneho iyi poster uri kubona nimwe yes after poster zirenze eshanu yego zi album ukibona iyi poster ku muhanzi wa gospel uhita wumva hari ikintu kikuje iragukurura uhita ugira amatsiko yo kureba wa mtipe yaguye yavuye muri gospel byahindutse ugahita ujya kumva ya album niyo mpamvu ibintu birategurwa guys abahanzi biwacu mureke kwiharira ibintu ntago mwakora iki urumva ntago rero umuntu yabateguye ibintu nkibi njyewe ngo mbure kugira amatsiko yo kubireba yo kujya kubireba kuko njye bat nsanzwe muzi nk'umu gospel none nagiye kubona mbona umukobwa itako ryose riri hanze avuga wa mutipe bigenze teba nayo ndetse ko yaguye ko yahinduye uvuga ni hasaze none ngira amatsiko njya kumva indirimbo ze nabuze uburyo nzumva niyo mpamvu nahisemo kuzigura Yes. Hanyuma amasaha aba yatujyanye reka tunyuze amaso mu butumwa nka bubiri ngo mwaretse kuvuga cyane umukobwa wacu turamwemera natwe turamwemera nta no guturusha no kumufana buriya ngo ariko ngo nge nk'umufana wa Butera ngo ariko nk'umufana wa Butera ndumva ngo mwinjiye mu buzima bwite ntabwo twinjiye mu buzima bwite kubera ko Knowless ni umustari Imana yamugejeje ku rwego ariho izamugeza no ku rwego rwa Afurika yose ni azarugeraho ryari yarashaje azabigeraho ryari azabigeraho yaravuye muri game twe ntabwo ari ukwanga nta nubwo turusha gufana Knowless buriya ahubwo twebwe nuko hari ibyo twifuza ko industry yacu natwihinduka nimba leta idushishikariza gutera imbere nimba urwanda ruri mu bihugu biri gutera imbere muri sekta zigiye zitandukanye wayo muziki twe twasigara inyuma ni gute wambwira ngo muziki kubera iki usigara inyuma kandi umuziki ari wowe entertaining abantu utuma abantu umuntu wese yameze neza yumva ariko uziko uru ruganda rw'umuziki bashobora kurwubaka bitewe n'uburyo barwubatse ugasanga Rwanda Revenue iri gukura amafaranga menshi yes kusa n'ibindi bintu umuhanzi agacuruza indirimbo amamiliyoni magana ngahe agasora nangaha gasora ugasanga Rwanda Revenue niho hantu bikungukira yego hari umuntu umbwiye ngo ntugende udasome ngo hello guys mumeze neza ndabakunda cyane ngo Knowless arashowe ndamukunda cyane mumpe ikofi wari kwisabira indirimbo kandi ntago turi mu mwanya wo gusaba indirimbo hari umuntu umbwiye ngo singende ntasomye ubutumwa bwe yego ngo ake nabugezeho yagize ati ngo hey nitwa Gasaro mperereye Nyamirambo mukomerezaho wenda byatuma abahanzi bacu batera imbere kurushaho ndabakunda cyane urakoze cyane Gasaro aravuga ati dukomerezaho wenda hari erega ibi ni ibintu biba byumvikana tureke gukomeza buri yange hari ikintu nsigaye hari ikintu nakunda iyi showbiz nyimazemo igihe nyimazemo imyaka irenga 10 imyaka 12 ni myinshi ariko iyo urebye buriya n'abanyamakuru bayikora akenshi nibo bayica usanga buri kintu cyose ni ugusigiriza ntagashobora kwicaraza Knowless ngo amubwire ati dore byageze gusa reba iyi album yawe iriho indirimbo nziza nazikunze noneho uburyo uri kuzamamazamo ntago nabikunze urumva cyangwa se wenda ngo amubwire ati hano hari ikintu kitari kugenda neza ariko
Nukuzo tuvuga ati yee yatwitse izo za watwitse nizo kandi utatwitse kandi utatwitse watwitse se udafite views kibuze nkazira za bahati ngo tubone reka abasaha abari kugenda yirukanka cyane reka mbanze ngushimire by'umwihariko kuba wemeye kuza tukaganira kandi nizera ko n'ubutaha n'ikindi gihe nitugukenera cyane twifuza ko hari ibindi tuganiraho uzatwemerera Oh yeah, ibintu se kari byacu ibyo twabaye. Yes. Hanyuma reka nshimire cyane equipe technique twakoranye muri ikiganiro harimo Irene Ismail uri kuri technique harimo Clovis. Clovis ari ari kuri kamera Trésor ndetse na Jeff mwese mwadufashije muri abantu b'abataramu cyane hanyuma mwitwabanye muri show busy trend y'uyu munsi nakagaruka reka dusoreza aha mukomeze munogerwe na gahunda za BTN TV tuzasubira ku munsi w'ejo